Krista kuzwe abavandimwe ni cyumweru cya gatatu cyo mu bihe bisanzwe by'umwaka icyumweru cyitiriwe ikijambo ry'Imana cyo kuzirikana ku ijambo ry'Imana indirimbo ya Musigeho yanyinya naretse igatambuka yose ndashimira abo muri korali ya Kristo siye nyate bayisubiyemo neza niyo muri 86 ubwo hari ibire mu nyakibanda nibwo yasohotse mbere ivuga roho nyagasani utwikiriye umuryango w'Imana ariko utwikiriye by'umwe hariko uwo muntu utazwi waje kumenyekana muri Yesu Kristo koko rero amagambo y'umuhanuzi Izayi twumvise Kristo azasubiramo turi bumve mu ivanjili mu kanya yavuzwe yahagana mu kinyejana cya kane wabitayi Izayi wa gatatu uwo muntu hari mu bihe bikomeye cyane by'umuryango w'Imana
umuryango wavuye mu minyago nibyo ariko wasanze ingoro yari yarasenywe nta na kimwe kigaragaza rwose ko uwo muryango ari uw'Imana ikirenzeho isanga uwo muryango nakusanga naho bagomba kujya haratujwe abandi bakomotse mu mahanga anyuranye noneho bagomba kwibaza batese ubuturage he turabaho dute mu gihe aho tugeze usanga hose harafashwe tugarutse iwacu nibyo ariko se tugarutse iwacu dutwo tubona nta hantu na hato hakigaragaza kwa hantu ari iwacu muri icyo gihe cyo kwiheba rero muri iki gihe wabona abaye nk'imbohe kubera ko ntibagifite ingoro ntibagifite abahereza bitambo ntibagifite aho guhurira ngo bashobore gusenga ntibagifite n'abategetsi babo baguye aho ngaho nyine mu kintu kimeze nko kugwa mu bantu bafashe ibyawe ariko badafite n'ubushake bwo kubiguha nibwo hadutse uwo muhanuzi w'igitangaza uvuga ngo oya mwikike intege yewe nje roho nyagasani ambikiriye akaba yaransize amavuta ngo njye kubwira bose iyi nkuru nziza ni muri icyo gihe havutse icyo uyu munsi bita imihango yo muri yo mu nsengero za Kiyahudi muri icyo gihe havutse uburyo gahunda y'iyo mihango igomba gukorwa n'uyu munsi wavuze ngo judaisme ubuyahudi biyibutsa rwose iyo myaka ubwo umuhereza bitambo Ezra cyangwa Estrasi n'umunyacyubahiro Nehemiya bafashe gahunda yo kuvuga ngo uyu muryango ikigomba kongera kubyutsamo ubuzima kuko urumva barihebye cyane uyu muryango ikigomba kongera kubyutsamo ukwizera no kumva ko bashobora kongera kubaho nta kindi nuko tubagarura ku masezerano y'Imana n'abakurambere bacu nuko tubagarura ku myemerere yacu nuko tubagarura ku Mana bakumva ko Imana idashobora kubatererana nubwo batekereza wenda ko baringaruzwa muheta ariko igihe kiragize ngo abone ko Imana idashobora kubatererana kugira ngo babigereho rero bagomba kongera kwiyibutsa icyo Imana yabwira abakurambere babo kuko uyu muryango wajyanwe mu minyago igihe gisaga imyaka ijana birumvikana ko abagiye mu minyago benshi bamaze gupfa abakiri bato ntabwo bazi ibyo ari byo bibagiwe ndetse n'ururimi rwa rw'igiheburayi abenshi batatiye n'igihango cy'amasezerano y'Imana nuko rero umuhereza bitambo Ezira afata gahunda yo kubaka mbere na mbere alitari y'Imana urutambiro rw'Imana iyo kiliziya zasenyaguritse nibura abantu bakagira ahantu bagira urutambiro bagushobora guturira igitambo cy'Imana abona ku isezerano rya kera aho Imana yahuriraga n'umuntu ari we wese akumva ko Imana bahuye koko yafataga wenda ibuye akarishinga aho ngati n'urutambiro agafata wenda ikindi ku buryo uvuga uti hari ikintu cya mbere kigomba kubanza mu buzima bwacu ni umwanya w'Imana haba mu buzima bwacu nk'umuntu haba no mu buzima bwacu nk'umuryango no cyane cyane mu buzima bwacu nk'abemera kubanza gushaka urutambiro rw'Imana uruhimbi waho duturira ibitambo bizima urutambiro rumaze kubakwa ubwo ntabwo bari bashobora kubaka ingoro kubera ko nta bushobozi buhari rumaze kubakwa batumiza ngo umuyisirayeli wese aho yatataniye uko bagarutse bava mu buhungiro n'abakiriyo batubwira ati muze dutangire ibihe bishya kuko Imana yacu niyo igomba kuba hagati muri twebwe ibyo rero twa mu isomo rya mbere ry'uno munsi bitabo cy'umuhanuzi Nehemiya umurongo mutwe wa munani rimwe kugeza kuri ku murongo wa cumi ariko iki gitabo kidakunze gusoma cyane cyaba Nehemiya cyaba na cya Ezira n'abagishishikariza kugisoma kugira ngo murusheho kumva n'uburyo imihango myinshi dukora uno munsi muri kiliziya ndavuga liturujiya dukurikiza gusoma ijambo ry'Imana duhere ku isomo rya mbere hagacamo zaburi hakajya ku rya kabiri hagacamo gusoma ijambo ivanjiri uburyo abantu babahagaze abahereza uko babahagaze abasomyi uburyo umuhereza bitamutse tutabameze uburyo aba yambaye n'uburyo
byose byose bisa nk'ibifatire ahangaha rwose mu muco w'Abayahudi twanyuzemo kuko buri kimwe rwinde tuzirikana agaciro k'ijambo ry'Imana niba ari Imana igiye kutuganiriza hari icyo bahiri igomba mu buzima bwacu idushobora gufata ijambo ry'Imana nk'agatabo kabonetse kariko kose ariko no cyane cyane niba twahuriye hamwe hari icyubahiro iyo jambo ry'Imana rigomba kugira niyo mpamvu hagomba gucanwa amatara igihe rigiye gusomwa niyo mpamvu ndetse bafatwaresha n'icyotezo mu gihe iyo jambo ry'Imana rimo risomwa niyo mpamvu umutambagiro w'ivanjiri ugomba kubaho niyo mpamvu bagomba kubabahereza abasomyi wambaye kuri umudiyakoni wambaye kuriya niyo mpamvu bagomba kohereza bitambo wambaye umeze kuri wambaye kuriya byose ni ukuvuga ngo ni icyubahiro tugomba Imana ariko niyo mpamvu tugiye guhura na nyagasani wacu bitugomba kugenda nk'abantu bagiye gusaba imineke cyangwa se abantu bagiye kuvumba oya ngomba kugenda tugaragaza koko tugiye guhura n'Imana ni umunsi wa nyagasani Ezra rero cyangwa Ezra na Nehemiya bafata umwanya wo gusomera imbaga y'Imana ijambo ry'Imana bose bari aho ngo bahagaze guhera mu gitondo izuba rirashe kugeza mu gicamunsi bahagaze basoma ijambo ry'Imana ubwo ngo n'abareviti n'abandi bari bakikije Ezra na Nehemiya ari aho ngaho mu nyacyubahiro kugira ngo basobanurire imbaga y'Imana icyo Imana yabwiye umuryango wayo ngo kubera ko batashobora kumva ururimi iyo jambo ry'Imana ryanditsemo nibyo koko bari baherutse kumbwira ati twebwe nk'abakristo gatolika hari ibintu tutumva mu dukora muri kiliziya yacu kubera ko imvugo ikoreshwamo ntabwo icyumvikana Nehemiya na Ezra ntabwo bahinduye amagambo uko yanditse ariko bahaye ubusobanuro butuma abantu bo mu gihe cyabo cyo bashobora kumva iryo jambo ry'Imana rivuga ariko tubanze twumve ko mbere na mbere iryo jambo ry'Imana rikeneye gutura mu mutima wacu kubanza kubaka ritari muri twebwe yaho tugomba kumvira ijambo ry'Imana ngo bose rero ngo bari bahagaze uko ijambo ry'Imana risomwa bakarisobanura noneho rubandi gatangira ikarira ipurizwa n'iki no kubona baratatiye igihango k'isezerano ry'abakurambere babo tekereza gusoma ijambo ry'Imana ukarizwa no kumva utarurizi ukarizwa no kumva baratatiye igihango cy'abakurambere ibi ngibi binyibutsa mu myaka yashize habe hijye abantu basoma ijambo ry'Imana ariko ntacyo ribabwiye nyuma haza kubaho igihe basoma ijambo ry'Imana ukabona abantu bose ribakoze ku mutima ribakubise ku mutima angandibuka nk'urugero ngiye gufata mu bapentekoti bapentekoti bo mu ntangiriro haza igihundwe za gashonga n'ahandi iyo basomaga ijambo ry'Imana bakaryigisha babonaga bose baryumvise kandi bose bakarizwa n'ububasha n'imbaraga iyo jambo ry'Imana kino gihe birambabaza kubona byarabaye nk'imikino ubona bimeze nk'imikino abakora bimeze nka gymnastique kuko harya imbere abasimbuka abatandagaraza abagira bate rya jambo ry'Imana ntabwo rigituma amarangamutima nyayo abyuka kugira ngo ushobore kumva rwose aho gaciro kari aho niho tugomba rero gusubira ku gaciro k'ijambo ry'Imana buri umwe rishobora gusoma kuba ko rihindura ubuzima bwe kuko ijambo rirarema cyangwa se ijambo rikica gaciro k'ijambo ry'Imana abakiye mu bihe bikomeye bazi neza agaciro ka magambo ndi kuvuga uburyo ijambo rishobora gushyira cyangwa ijambo rikaba rishobora kwica umuntu waciye mu buroko agafungwa nyuma akajya imbere y'urubanza akaburana akabazi neza ko ijambo rimwe ryonyine umucamanza ari buvuge riri bumucisha umutwe agafungwa cyangwa se bimugire umuntu wigenga ateje aho bamubwira ngo ubaye umwere ta iryo jambo ryonyine cyangwa bavuga ngo ukatiye imyaka iyi ni ya mu buroko iryo jambo ryonyine ijambo ririca cyangwa se rigakiza barabyumva abantu baciye nko mu nzira z'ubuhunzi bagasaba kwakirwa muri ibyo bihugu barimo bahungiramo ubuzima bwe bukabuzise ku ijambo ry'umugabo umwe wenyine cyangwa umugore umwe wenyine uri buvuge ngo nemeye tukwemereye ubuhunzi cyangwa tukwimye ubuhunzi wowe wemereye ubuhunzi ubuzima buhita buhinduka ukanya wemye ubuhunzi akaba atangiye inzira y'umusaraba
Iri jambo turaryumva agaciro k'ijambo iyo uzirikanya amagambo meze umbyiye akubwiye ngo uri umunyamugisha uzaba umugisha uzaba iki niki n'umwe wabwira ngo ntacyo uzaba cyo uburyo umwe ashobora kuzamuka zuka undi akagenda asubira inyuma kubera ko ijambo yabwiye rindi ritamufasha ni benshi dufite batageze ku nshingano zo kubaho kubera ko batigeze babwirwa amagambo meza mu buzima bwabo Estrasiona Nehemia navuga nti batangiye liturujiya nyakuri izubahirizwa buri kera ni ngo rimaze kubakwa ariko baduhaye n'intango yuko natwe dukora liturujiya yacu ntabwo umuntu asimbukira ku ijambo ry'Imana uko abonye cyane cyane yari mu bandi hari icyubahiro rigomba kubera ko rije kugukiza uyu muhanuzi yinezi yari n'ubutubwira ko uko imvura imanuka ikagwa ku butaka igasiga hari igihumbitse byanze bikunze niko n'ijambo ry'Imana ridashobora kuza mu buzima bwacu ngo rudusi yuko ryadusanze kimwe mu by'ijambo ry'Imana ryubaka binagaragazwa n'iyi liturujiya nyine ya Izirasi na Nehemiya nuko hatari gukora umuntu umwe nuko hari gukora benshi muri kubona hari abahereza hari abasoma hari abasobanura hari abatwaye amatara hari abahagaze hariya na hariya uko nguko tuba tumeze muri liturujiya inako twagombye kumera no ubuzima bwa kiriziya busanzwe n'iyo somo rya kabiri twumva rero mu gitabo nako mu ibaro ya mbere yandikiye abanyakorinti ya Paulo 3:12 aho batubwira ko umubiri ugizwe n'ingingo nyinshi ariko byo zose zigakora umubiri umwe byose bikaburwana roho mutagatifu umwe ariko ku buryo hazamo akantu haka harmony guhuza kuburyo abantu bose bagombye kugendera hamwe niye namagambo ashimishije mu gihe turi mu cyumweru cy'umwe bw'abakristo gushobora kubona uburyo nirutega amatwi ijambo ry'Imana buri wese akabona ingabire yahawe buri wese akabona umwanya we mu ikoraniro n'ukuri nta n'umwe uzabura icyo akora ariko nidutekereza ko impano zahawe abandi twe twaturabo kubaherekeza bizatuma bamwe bategira icyo bakora kandi mu by'ukuri babishoboye noneho rubone kiriziya irimo irazambuka intambike kubera ko buri wese wabatirwa akomezwa atari gushyiraho ake mu kubaka iyo ngoro y'Imana aha rero niho ngarutse kuri ya magambo y'umuhanuzi Izayi na Yesu yasubiyemo ngo roho wa nyagasani arantwikiriye kuko yansize amavuta y'ubutore akanyohereza uwabatijwe uwakomejwe wese ya yuzuye roho mutagatifu kuva Kristo yapfa akazuka roho y'Imana ntabwo yongeye gusubira ijuru rirakinguye isezerano rya cya roho y'Imana yazaga rimwe na rimwe akagwa ku muhanuzi kanaka akagwa ku mwami kanaka akagwa ku muntu kanaka agatangira agahanura ariko kuva Kristo yapfa akazuka ngo yaduhaye roho niba duhaye roho mutagatifu rero ikibazo ntabwo ari icy'Imana ikibazo ni icyacu ntidushobora kwakira roho w'Imana kugira ngo adukoreshe ariko kugira ngo roho w'Imana dukoreshe nyine tugomba kubanza kumva iri jambo ry'Imana tukamenya n'agaciro karyo ntago bitangaje rero kubona muri ivanjili y'uno munsi yaruka umutwe wa mbere guhera kuri kweza ku murongo wa kane twataruka kutajya ku mutwe wa kane 14:11 aho batubwira aya magambo meza yaho ijambo ry'Imana rikomoka n'agaciro rigomba guhabwa no mu buzima bwacu kadusomere hamwe ivanjili nibura kugira ngo dushobore kumva neza aya magambo niruka rero utangira ivanjili yagira ati ubwo benshi batangiye kwandika barondora ibyabaye muri twe mbese nk'uko twabigejejweho n'ababyiboneye kuva mu ntangiriro ari nabo bari bashinzwe kwamamaza ijambo ry'Imana nange maze kubaririza neza uko byagenze kuva bigitangira niyemeje nyakubaha Theophile kukwandikira ayo mateka nyakurikiranije ngo menye nyakuri ukuntigisho washyikirijwe zihamye nuko Yesu asubira mu Galileya yuzuye ububasha bwa Roho Mutagatifu abikirangirire mu gihugu cyose yigishirizaga mu masengero yabo maze bose bakamushima hanyuma ajya I Nazareti aho yari yararerewe maze nk'uko yabimenyereye yinjira mu isengero ku munsi w'isabato nuko arahaguruka ngo asome ibyanditswe bitagatifu bamuhereza igitabo cy'umuhanuzi Izayi arakibumbura
yabona handitse ngo roho wa nyagasana arantwikiriye kuko yantoye akansiga amavuta agira ngo ngeze inkuru nziza ku bakene ntangariza imbohe ko zibohowe n'impumyi ko zihumutse n'abapfukiranwaga ko babohowe kandi namaze umwaka w'impuhwe za nyagasani Yesu abumba igitabo agisubiza umuhereza maze aricara mu isengero bose bari bamuhanze amaso nuko atangira kubabwira ati biri muri iri somo mumaze kumva mumenye ko byujujwe uyu munsi abaduteguriye ivanjiri barahuza intangiriro y'ivanjiri ya Luka umutwe wa mbere imwe kugeza kuri kane n'ivanjiri umutwe wa kane kuva kuri 19:21 birumvikana igice batarutse ni igice cy'amavandi tumaze bituzirikana muri gihe cya Noheri buka rya Yezu ko yakuze kugera ndetse kuri batisimu ye ariko hagace kavuga nyine uko ivanjiri yanditswe n'uko ijambo ry'Imana ryanditswe ntabwo twari tukazi Niki Luka ari kutubwira. Luka ari kutubwira ko ajya kwandika ijambo ry'Imana ntabwo ari bonekerwa yagize. Ntabwo yatwaye buroho. Kuko hari benshi bari bari kwandika, bamwe bakandika ibitekerezo byabo, abandi bakavuga ati Yesu yambwiye, abandi bakavuga ati ibintu bisibira biriya. Luka wa yari byaravuga ati handitswe twi ibintu byinshi birumvikana ko muri iki gihe haje nk'imyaka 15 ivanjiri ya Mariko abantu bayisoma ariko hari n'izinyandiko nyinshi cyane wari cyatubwira ni iki nuko yafashe umwanya wo gukora ubushakashatsi mu Kristo muvandimwe ntugapfe kwemera ibibonetse byose niba bidashingiye ku ijambo ry'Imana fata umwanya wo gukora ubushakashatsi koko hari benshi uko nyine ruka bivuga hari benshi bigira bigisha hari benshi bigira abahanuzi nuka wambwiye roho yambwiye ndi kubona ugiye kugera gutya na gutya ndi kubona agiye gukubaho ibi n'ibi ndi kubona uzamera gutya na gutya ariko hakaba n'abandi benshi bahindutse abo gupfumuza mu gikirisitu bagahora bajya gushakisha nk'abo bantu nagira nti nabapfumu ba gikirisitu noneho batese uri kubona bizagenda bite abone ubuzima bwanjye buzamera bute nawe rero nyine kubera kwazi ko ryo bimutunze agatangira si uguhamurana nawe roga ukajya hunyine ugategereza hari abantu bigira abahanuzi bahora basubira mu bintu bimwe buri bose roho mutatifu ntajya ahindura imvugo baravuga ibintu bimwe gusa Luka ari kukubwira ngo nyabune aho kwiruka inyuma y'abahanuzi iruka inyuma y'ijambo ry'Imana ni kimwe ari ijambo ry'Imana wumva icyo rikubwira Luka rero yarabajije abaza abantu bose amateka kizi yatubwira ko Luka yagiye kubaza na Bikira Mariya uko byose byatangiye muri we ni naho nyine usanga ari butubwira mu by'ukuri ibyisamwa n'ivuka n'ukuntu Yesu Kristo yakuze amaze kubaza ahantu hose ngo yiyemeza kubyandika no kubigeza ku nshuti ya Theophile Theophile bivuga inshuti y'Imana Theophilos Theophile inshuti y'Imana niba uri ijambo ry'Imana iwe ribwira no kuvuga ngo ivanjiri reka tuzirikana muri uyu mwaka wose ari ukubwira ati wowe inshuti y'Imana dore ibyo twemera uko byakurikiranye ntabwo ari ibitekerezo ntabwo ari ibyifuzo ntabwo ari amagambo ahubwo byabayeho mu mateka nabinjira mu mateka uko byakurikiranye Theophile ashobora kuba ari umuntu wari ukomeye muri kiriya gihe w'umunyaroma wahindutse akakira ubukirisitu ariko nubwe ko ari wowe uri kubwirwa aya magambo kuko ukeneye kumenya mu by'ukuri kw'inyigisho wahawe zihamye umukristo agomba kunyigisho zihamye uko utazifite uba nk'agatenesi uri wese agutera hari undi agutera hari utera hariya ariko iyo uhagaze mu kwemera ko aravuga uti icyo nemera ndakize uko ijambo ry'Imana rinduyemo kandi mfite n'abantu babanye cyangwa se bumvise cyangwa se Luka ntihigeze abona Yesu ariko yumvise abanye na Nyagasani urwo ruhekane rwatangiriye ku ntumwa uruka tugeraho nakwe twumvise abumvise abanye na Nyagasani ntabwo ari ibitekerezo byacu ahubwo dukurikije ijambo ry'Imana icyo ni ikintu kinyenzi cyane kumva ko Nyagasani Yesu Kristo yabayeho mu mateka noneho akaba kandi ari we nyine ushobora kudukiza
Ewe umateka, uko igihe cyarageze afata urugendo rwo gusubira I Nazareti aho yarerewe. Baratubwira ngo yaramenyereye ko buri sabato ajya mu nsengero. Ahangaha ni ikintu kiza cyane kuko byari bisanzwe bimenyerewe. Ntabwo yari ari wa mukristo ujya mu misa rimwe mu mwaka cyangwa se kabiri mu mwaka cyangwa kuri Noheli no kuri Pasika. Oya, Yezu mu bwana bwe yari wa mukristo ujya mu misa buri cyumweru. Dufashe urugero kuko ahangaha twavuga ngo buri sabato yajyaga mu rusengero. Kuko ijambo ry'Imana n'Imana ntabwo ushobora kuyimenya udafite umwanya wo kubana nayo, udafite umwanya wo kuyegera. Nushobora no kumenya n'agaciro nyine kukwemera kwawe udahura n'abandi ngo muzamukane nk'umuryango mutagatifu. Maze kubabwira ko Ezra na Nehemiya icyo bihutiye ni ukubaka uruhimbi, ariko bahise bihutira no kubaka ingoro y'Imana no kumenya ko umuryango w'Imana ugomba kugira ahantu uhurira. Ku buryo ingoro y'Imana muri twe ni ukuvuga ngo Imana iturimo rwagati. Ni icyo ngicyo gikomeye cyane tuba twiyibutsa. Yezu rero ntabwo yari umukristo umeze nk'umuriro w'ibinyagasi. Oya, yari umukristo wa buri sabato. Ku isabato rero noneho ngo yinjira mu ngoro, yinjira mu rusengero. Isabato yo ku mudugudu yaramenye nako mu rusengero rwo ku mudugudu nk'uko yari asanzwe ajyayo. Wari umunsi wo gusoma ijambo ry'Imana. Bamuhereza umuzingo, nyine ko bandika ngo igitabo nibyo nta amagambo nta kundi, kuko babaga ari umuzingo uzingiye ku kabaho noneho ukazingura ugasoma. Amahere y'igitabo, uwo muzingo w'igitabo cya Izayi. Ubundi ubusanzwe kwa magambo tugomba kwitondera ivugwa ahangaha, ubusanzwe umuhereza yabaga yateganyije aho umusomyi ari busome akahamwereka umusomyi agasoma. Ariko Yezu ngo amuhaye umuzingo aba ari ubwe uwuzingura, arangije arasoma, amaze gusoma arawuzinga, amaze kuwuzinga awohereza umuhereza. Noneho ngo aricara, bose bamuhanze amaso, arababwira ati aya magambo bamaze kumva ubu ngubu yujurijwe muri mwe. Buri geste, buri gikorwa Yezu akora ni ukukitegereza cyane. Yezu uhaguruka akakira umuzingo akawuzingura, ni ukutubwira ngo ntabwo dushobora kumva isezerano rya kera tutarisobanuriwe na Yezu Kristo cyangwa tutarebye ubuzima bwe. Abantu benshi usanga bihambira isezerano rya kera bagashimishwa n'intambara, bagashimishwa n'ubwicanyi, bagashimishwa n'ibitero n'ibiki na biriya, genda nabumva kubera ko isezerano rya kera ryegereye amarangamutima ya bumuntu, harimo ikintu cy'ubunyamaswa nyine. Ariko Yezu aratubwira toya, noneho nimwimuke mumwitegereze mu ndebe. Ngo bose bari bamuhanze amaso, ni byiza cyane guhanga amaso Yezu Kristo biragushobora gusobanukirwa n'icyo twemera n'uburyo tubaho n'uko tugomba kubaho nyine nk'abakristo. Arazingura rero arangije arasoma, tubwira ngo niwe wenyine ushobora kuba isezerano rya kera. Arangije gusoma arazinga, nivuga ngo isezerano rya kera ubungubu rirarangiye. Ubwo nzinzi iki gitabo, ubundi abandi bigishaga nyine bari aho akaba gifite ari uko ngenda mu byonyo ari gusoma zinguye, Yezu we akoza agashya amaze gusoma arazinze kuba mu isezerano rya kera bayibaye yarangiye. Noneho ahereza umuhereza, amaze guhereza umuhereza ngo aricara. Kwicara ni ukuvuga ngo niko byari bimeze mu ntangiriro za Kiliziya, ndetse yankurikije ijana cya kane abigisha episkopi abahereza bitanga bajya kwigisha bakicara, noneho rubanda akaba ari yihagarara kugira ngo itajya amatwi ihagaze. Bavuga uti se ntibaruhaga, ariko nuko byari bimeze. Uko uwicara nuko nyina bari bimwigisha, muzarebe ni mwepiskopi yanditse mu mihango y'itanga by'ubusaserdoti n'amasakramentu, ubundi yagombye kwicara akigisha yicaye nyine mu ntebe nk'umwigisha nyakuri. Yezu rero yicaye agaragaje ko ari umwigisha, bivuga ngo buri kantu kose ari gukora hariya karerekana mu by'ukuri uwo ari we. Noneho ikiruseho ni amagambo agiye kuvuga. Ibyo amaze kuzingura no gusoma twabyumvise mu ndirimbo twatangiriyeho ko Roho Nyagasani yamwohereje, ntabwo yamwohereje kurwana
ngo abohore Isirayeli akoresheje intwaro. Ntabwo yamwohereje ku gucuruza, ntiyamwohereje gukira, ntiyamwohereje gushakisha ibi cyangwa biriya. Oya, Roho Nyagasani yamwuzuyeho kugira ngo aze kumenyesha inkuru nziza. Ni ukubohora imbohe. Ni uguhumura abahumyereka, mwe badashobora kubona uko isi iri guhinduka, badashobora kubona ariko ko n'ijambo ry'Imana rigenda ribamurikira. Ipfa amatwi rigashobora kumva kuko bizumva ko ukuri kuri muri Kristo wenyine. Abacumbagira mu kwemera bagenda badagadwa bagashobora guhagarara neza bashikamye kuko bazabazi iyo bagana. Hari benshi bafungiranye, bafungiranye mu bwoba, bafungiranye mu mafuti, bafungiranye mu ngeso mbi, abafungiranye mu bugome butagira ingano. Aho bose bakeneye gufungurwa, nta n'umwe aje gucira urubanza, ahubwo arifuza ko bose bafungurwa maze bakabaho bishimye. Bose bagashobora kuhabwa impuhwe za Nyagasani. Umwaka w'impuhwe za Nyagasani bagomba bose kumva ko umwaka wabagezeho. Mba ngo wa mwaka wo gukuraho amadeni yose, mwaka wo gukuraho imyenda yose, mwaka wo gukuraho ubucakara bwose, mwaka wo guca ingoyi iyo ari yo yose, kugira ngo noneho bose bashobore kwishima. Yesu arababwira ngo aya magambo bamaze kumva, mu by'ukuri n'igihe yavugaga, iyo muhanuzi yavugaga n'igihe yavugaga, uburo biruzuye birarangiye. Icyanzanye n'icyo ngicyo. Ivanjiri ya Luka ni ugumya kutubwira iyo disikuru porogaramu ya Yesu, uburyo Yesu azashyira mu bikorwa ayo magambo yari yasezeranije umuryango w'Imana agitangira ubutumwa bwe. Muri icyumweru rero nawe iri jambo ry'Imana ryujurijwe muri wowe. Yesu ari kukubwira ngo ijambo ryanjye ni wo mukiro wawe. Yesu ari kukubwira ngo nje kukubohora, kukubwira ngo nje kugukiza, ari kukubwira nje kukohereza Roho Mutagatifu nubwo kuri Mariko nje kumuvugurura muri wowe kugira ngo avugure muri impano wahawe, noneho ushobore nawe kujya kwamamaza inkuru nziza uzimenyeshe abantu bose. Uyu munsi Nyagasani ari kukubwira ngo iryo jambo ry'Imana yurujujwe muri wowe, kwiheba birarangiye, guta igihe birarangiye, ahubwo haguruka nawe fata ijambo ry'Imana urisome, usabe Roho Mutagatifu kugufasha kubyumva. Maze buri icyumweru cyahariwe ijambo ry'Imana kiba impamvu yo kuri njyewe no kuri wowe yo kurushaho kugandukira Imana no kurushaho kwitangira abandi. Mwabyumvise mu gitabo nyine cya Nehemiya, ubwo Esdras avuga ati uyu munsi ni umunsi w'ibyishimo, ntabwo ari umunsi wo kurira. Nyabona umunsi w'Imana si umunsi wo gusiba, ahubwo mugende mufate inyama nziza, mufate inzoga ziryoshye, munywe kubera ko ari umunsi wa Nyagasani. Cyakora ntimusinde cyangwa umugwi buto, ariko ni umunsi wa Nyagasani. Bari umunsi wa Nyagasani, ni umunsi w'ibyishimo. Ubu ndakongeraho igikomeye, ntihagire n'umwe ubura icyarya. Bavuga ngo ufite icyo kurya ntasangiye n'abandi kugira ngo ku munsi w'Imana buri wese abigire mu ruhare. Gukora kubohoka, kuko no kubohora abandi, kuko Imana yacu izabizamo nyine no kudukiza no kutubohora. Imana ibaha umugisha, ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen.